Like a this, like a that. She spin, I'm like Jimmy Jack. My body chocolates like Kitty Kat. I tell her don't stop, keep on doing that. Hey, man, I think I'm in love. Come give me some, yeah. I tell her don't stop, keep on doing that. Hey, man, I think I'm in love. Come give me some, yeah. And you should do it just because. Get the money, I get the stuff. Koko eje, baby girl, you want me to either. Go baby girl, now you be my father. Hey, wait. Bimeze bite kuri muri hagarika ngo. Jesu! Nyine numvaga zari zihishe intari nta nari kubigenza. Kuva ryari wumvise aho umuntu anyara aho abonye hose mu mujyi wa Kigali? Urifata ukanyara ahantu hose ubonye umugabo ungana nawe? Ntabwo uzi kuri kwangiriza ibidukikije wowe? None se afande wambabariye n'ukuri ko numvaga intare zari zimereye nabi, mbona nyine aha ngaha ari nta muntu uri bumbone. Gira vuba vuba cyangwa mpamagare. Gira vuba cyangwa mpamagare sha. None se afande no guhamagara birimo. Noneho niba nta kintu ushaka gukora reka nze mpamagare ubibone baze bagutambikane. None se afande urashaka ko tubigenza gute basi kugira ngo mbabarire? No kado sibyo? Na 300 nta kibazo vuba nigende. None se afande ko mfitemo 500 ntabwo urangarurira. Zana ndakugarurira. Zana ndakugarurira. Vuba. None se afande kuki utangaruriye na za desa zanjye? Ngo desa zawe nyara n'izindi za desa. Afande kuko ugiye utambaye na desa zanjye nuko muse bayimbange mu muhara yakwanjye. Jesus is Lord. Unahanyarira iki ko? Ndabizi. Ayo munsi arabonetse sha. Ayo kurya ubu nayabonye. Amafaranga nta n'izina ryawe nabonye uretse kuvuga ngo amafaranga yawe ngo nta zina ryawe. Izina ryawe nabonye njye nta mafaranga ntaye hano mu kazi gato. Wibeshye sha. Urifata ugafata umuyobozi uko wibonesha. Cyangwa ntabwo ubona ko ndi umuyobozi. Ninde wita sha? Njye uzi icyo ndi cyo. Umva, cyitwaza akazi ukora ngo utangire kunyama. Ayo mafaranga njye uyataye hano ahubwo ndayashaka. Ushaka komeza yanjye? Uyataye, uhota amafaranga gute sha? Uhota amafaranga gute? Noneho ndaje kwereka ayo mafaranga yari ayanjye. Ariko ubundi waroba nk'umugabo yakubiswe n'umugore. Ubundi si wowe wari wabona aho umuyobozi yakubise inzererezi nkawe? Noneho nimba ndi inzererezi ndaje mbikwereke. Hajya ngo urafande. Urabona umuntu wakoze inshyi 5. Jesu! Ndaje nkudihe. Jesus is Lord. Ntandukanye nawe. Urumva? Ubu ngubu rero ngiye kukubita inshyi nk'2000. Njyewe ubona hano uribeshya cyane. Urumva njye ntabwo wamenyera urumva. Umva. Nayawe ndarebye neza nsanga nayawe. Nayawe rwose nayawe narebye mbona hariho n'ifoto yawe rwose. N'undi munsi. Nayawe. Byari bibaye gusa. Yarakuriye wa musenzi we. Yirirwamo kujya gusa. Afande. Kuriye sha.